mu izina rya Yesu turaguhimbaje kubera kandi ukiranuka izina ryawe ryubahwe izina ryawe nirishyirwe hejuru kandi izina ryawe nirihabwe icyubahiro Mana turagushimiye ko Imana yacu dukunda kandi twitaho Imana iturebera aho tutareba Imana twumvira ibyo tutumva izina ryawe nirishimwe Mwana duhaye umugisha w'ubuzima duhaye kuramuka turaramye duhaye kubonesha amaso yacu agakiza kawe turagushimiye wawera we turaguhimbaje kuko uri Imana yacu Imana itadusiga Imana itaduhana Imana itwitaho iminsi yose izina ryawe nirihimbazwe Mana ni umugisha ukomeye ko duhawe kongera kubaho uyu munsi nawe wongeye ku minsi turamye twongeje turagushima tubereye mwiza kandi turanyuzwe tuguwe neza ku bwawe tuguwe neza ku bw'imirimo n'ibitangaza tuguwe neza ku bw'uburinzi bwawe izina ryawe nirishimwe Jehova waratwimenyekanishije turakumenya kandi twireherezaho dukuruza neza yawe uratwiyegereza kuko wadukunze urukundo rwinshi reka ngushimire ku bwa mwene data turi kumwe muri uyu mwanya uwo uhaye kuramukaramuka uwo wongeye iminsi yo kubaho uwo turi kumwe muri uyu mwanya umuha umugisha umugirire neza yumve aguwe neza kuko gufite urahagije niwe twari dukeneye niwe twari dukwiriye twarakugabiwe turanezerewe Imana ndasenze ngo uyu mwanya wacu wo gusenga bane natwe tugire neza ijambo ryose rivugwa isengesho dusenga bibe ibigirira umumaro ubugingo bwacu kandi bibe ibitanga impinduka mu buzima bwacu mu izina rya Yesu urakoze kuri kumwe natwe urakoze kutugirira neza kandi gusenga kwacu kumvirwa muri uyu munsi duha umugisha utagabanije duhabwe umugisha ko tugufite urakoze turanezerewe kandi tuguwe neza mu izina rya Yesu Kristo amen. Shalom Yesu ashimwe cyane ndagusuhuje kandi muhaye ikaze ndakwegereje uyu ni umunsi mushya nkwifurije umugisha mushya iyi gahunda n'isengesho ry'umunsi nkwifurije imbaraga z'umunsi iyo niyo sloga yacu iyi gahunda isengesho ry'umunsi iravuga ngo umunsi mushya umugisha mushya kandi isengesho ry'umunsi imbaraga z'umunsi Imana iguha umugisha wowe wahisemo kubana natwe Imana iguha umugisha udahwema kuba muri gahunda zose za Ntabwoba TV Imana ibiguhera umugisha reka ngushimire wamaze gukora subscribe Imana iguha umugisha kandi kugirira neza n'amahitamo meza wakoze ibyo bidutera imbaraga bituma dukora ibyo dukora Imana iguha umugisha reka duhe ikaze na mwene data waba utarakora subscribe cyangwa se abone ukanda ahantu handitse subscribe cyangwa se abone hanyuma tubane mu muryango wa Ntabwoba TV Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu kugira ngo dufate rero uyu mwanya tuze gusoma ijambo ry'Imana turisengeremo dufate igihe dusengera umunsi wacu dusengera imirimo yacu dusengera gahunda zacu ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana hanyuma turisengeremo turasoma igitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 10:27 Yesaya ibice 10:27 haranditse ngo uwo munsi umutwaro baguhekeshaga uzakuva ku bitugu kandi uzakurwa no ku buretwa bagushyizeho uburetwa buzamarwa no gusigwa amen. Ndasubiramo uwo munsi umutwaro baguhekeshaga uzakuva ku bitugu kandi uzakurwa ku buretwa bagushyizeho uburetwa buzamarwa no gusigwa amen. Iri ni ijambo Imana n'isezerano Imana yasezeranya ubwoko bw'Imana ubwo bari mu bunyagi bari mu
mu gihe kibi, Imana isa n'ibabwira ko hari iminsi myiza izabaho, babwira ko hari iminsi myiza izabaho, kuko umutwe w'ayo magambo uravuga ngo Imana isezeranya Abisiraheli ko kuzabatabara. Mbese babwira ngo hari umunsi nzabikora bikunde mbatabare. Imana igenda ivuga ko bagiye barokoka, ivuga ko bazaba barokotse mu Bisiraheli icyo gihe, n'abazaba bacitse ku icumu mu nzu ya Yakobo bazaba batakisungwa, babakubise, ahubwo bazisunga Uwiteka by'ukuri. Abarokotse mu ba Yakobo bazagarukira Imana ikomeye. Donc Imana yagendaga ibabwira ko izabagarurira iminsi myiza, bagahembuka, bakongera kuba abantu babana n'Imana kandi babona imirimo y'Uwiteka n'amaboko ye. Ibyo niho twasomye 27, yarababwiye ngo uwo munsi nzabikoreraho nkabatabara. Haleluya! Uwo munsi nzabikoreraho nkabatabara. Icya mbere, umutwaro babahekeshaga uzabava ku bitugu. Umutwaro babahekeshaga uzabava ku bitugu, kandi uzakurwa no ku buretwa. Uburetwa bagushyizeho, uburetwa buzamarwa no gusigwa. Ibi umuntu yabivugaho ibintu byinshi, ariko reka nkubwire, hari igihe umuntu agira umutwaro muba ku bitugu bamuhekesheje, ugahangayika, ugakubitika, ukavuga utari kuba Uwiteka aranze, areba inzira zanjye, Uwiteka areba ibyo ncamo, Uwiteka arabibona, arabisobanukiwe. Ariko reka nkubwire, uwo munsi Imana izabikoreraho, uwo munsi Imana izagutabariraho, uwo munsi Imana izakwibukiraho, uwo munsi Imana izakugarukiraho. Umutwaro baguhekeshaga uzakuva ku bitugu. Haleluya! Hariho igihe ubuzima bubera umuntu umuzigo, akajya yumva n'ikintu yikorerwe adashoboye kandi adafite icyo yabikoraho. Bamwe bakicuza no kubaho, umuntu akicuza umunsi yavutse akawuvuma. Ariko reka nkubwire, iyo minsi kuba iba iriho mibi nk'iyo, nibura ujye usigarana kandi gace gato k'icyizere kavuga ngo ubwo hari umunsi mubi, hariho n'umunsi mwiza. Ubwo hari umunsi mubi, hazabaho n'umunsi mwiza, kuko mu kanya hari ijoro, none amanywa aratambutse. Mu kanya hari amanywa, none ijoro riraguye. Ndagira ngo tuze gusenga Imana. Imana y'amahoro n'amasezerano igukureho umutwaro uri ku bitugu byawe isi yaguhekeshaga, abantu baguhekeshaga, mu izina rya Yesu. Ijambo rya kabiri yavuze ngo kandi hari n'ikintu cyitwa uburetwa. Uwo munsi uzakurwa ku buretwa bagushyiragaho. Haleluya! Nta kindi kintu kizamara ubwo buretwa, uzamarwa no gusigwa. Ndagira ngo muri uyu munsi Uwiteka gusiga amavuta yo kwishima, Imana igusiga amavuta y'ibyishimo, Imana igusiga amavuta y'ubwiza, Imana igusiga amavuta y'ishimwe, wishime unezerwe ushima Imana. Imana igusiga amavuta gukureho uburetwa, amavuta gukureho umutwaro w'ubuzima, amavuta gukureho ingegene baguhekesheje, amavuta agukureho umwanda abantu bakubonaho, amavuta. Imana igusige mu izina rya Yesu. Imana ikunsigira amavuta, Imana igusige. Imana igusige
wumve ukuweho uburetwa, kuko nta kindi kintu cyamaraho uburetwa bumarwaho no gusigwa. Imana ikunsigire, Imana igusige amavuta y'ibyishimo, igusiga amavuta y'ubwiza, Imana igusige kandi haleluya, Imana igusige kandi ayo mavuta akumareho uburetwa bwose, bwa buretwa hashyizweho n'indwara ikakubata, ikakwica, ikakuzengereza, ikakunyundanyunda, ikagufura, ikakuvuguta, indwara ikakugira ifundigira ibivuza, indwara ikakwigirizaho nkana. Ubwo buretwa bumarwaho no gusigwa mu izina rya Yesu. Imana igusige ikumareho ubwo buretwa bw'indwara, Imana igusige igukure ubwo buretwa bw'ubukene, Imana igusige igukure ubwo buretwa bw'ibigeragezo, Imana igusige igukure ubwo buretwa bw'icyangiro, Imana igusige. Haleluya. Uwiteka agusige muri uyu munsi, Uwiteka agusige, uko gusigwa kumareho uburetwa. Ndagira ngo dusenge. Imana iguha umugisha nshuti, Uwiteka agukureho umutwaro baguhekeshaga, Uwiteka agukureho umutwaro baguhekeshaga, Uwiteka akumareho uburetwa, kandi ubwo buretwa bumarwa no gusigwa. Imana igusige mu ruhanga, Imana igusige mu maso, Imana igusige mu mutwe. Niko Dawidi yaravuze ngo unsutse amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara. Uwiteka asesekaza igikombe cyawe, Uwiteka gusuka amavuta y'ibyishimo, Imana igushyire amavuta y'ubwiza, Imana igushyire amavuta yo guhirwa, Imana igushyire amavuta yo kwakira, Imana igushyire amavuta yo kuba uwakiriye isumbwe ukaruta abandi. Imana igusiga amavuta atanga izina rishya. Haleluya. Imana igusige nshuti, Imana igusige ikumareho uburetwa, Imana igukureho ibibembe, Imana igukureho, Imana igukureho ikintu cyose cyagukuraho uburyo bwo kwishima, cyagukuraho umunezero, kikagusiga umubabaro. Imana ikugirire neza, Imana ikwiteho. Ndagira ngo dusenge mu izina rya Yesu. Uwiteka kandi azakwiratane n'abera, azakwirate mu bera, kandi akwishimane anezerewe, niko birivuga. Ndagira ngo musengere Imana iguhindura ishimwe mu isi, Imana iguhindura igitangarirwa, Imana iguhindura ugirwa impaka. Ndanezerewe Mana. Haleluya. Imana iguhindura kugirwa impaka, Imana iguhindura umuntu wo kunyuraho abantu bavuga ngo niwe siwe, mbese Imana yamugirira kuriya, ese byagenze gute, yabaye iki? Uwiteka haleluya agukureho umutwaro baguhekeshaga ku bitugu, Uwiteka agukureho uburetwa bagushyiragaho, Uwiteka agusiga amavuta, ayo mavuta akureho ubwirabure, akureho uburetwa, kuko uburetwa bumarwa no gusigwa. Haleluya. Reka dusenge Imana mu izina rya Yesu. Uyu munsi uba umunsi wo gusigwa, uyu munsi umunsi wo kuba mushya, mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka kugirire neza. Mana urera kandi urakiranuka, uri imbaraga zacu, ububasha bwacu, uri ubushobozi bwacu, niwe gihome kidukingira, niwe ngabo idukingira, niwe utugirira ibambe, niwe utwitaho, niwe uturamburira amaboko, niwe utadusiga, niwe utaduhana. Mu izina rya Yesu nsengeye umwene data turi kumwe, umugirire ibambe Imana, umugirire imbabazi Jehova, mwereke agakiza kawe, mwereke ubwiza bwawe, mwereke ububasha bwawe, mwereke ubushobozi bwawe. Mu izina rya Yesu umukureho umutwaro bamuhekeshaga, mitwaro isi yamwikoreje, iruta ubushobozi bwe, iruta ubwenge bwe. Mu izina rya Yesu ndasenze Uwiteka, ni wowe urobanura abantu, ni wowe Uwiteka we utoraniriza abantu kugukorera, ni wowe Uwiteka we. Mu izina rya Yesu ni wowe wagize utya uca inyanja mo kabiri, wirukana abayebusi, wirukana abahivi, wirukanye n'abamidiyani. Mu izina rya Yesu ndaguhendahenze Mana, wirukana amahanga, umusige abe igitangarirwa. Urakoze kuri kumwe natwe, urakoze ko nawe umugiriye neza, urakoze kutweretse ikimenyetso cy'ibyiza, urukundo rwawe rube kuri twebwe, ubwiza bwawe buganze. Dusengeye umunsi wacu, tubonemo ibyiza bidasanzwe, tubonemo imigisha yose wateganirije muri wo.
mu izina rya Yesu. He kugira ikirogoya imigambi yawe, icyo ushaka buri cyo kiba mu isi nk'uko no mu ijuru kiba. Ndagushimiye mwami, ndaguhimbaje ko wera, ndaguhimbaje kukiranuka. Duhe umugisha utugirire neza, kuko kwawe kwiza kubane natwe, umugisha wawe utwomeho mu izina rya Yesu. Ibyo ushaka bari byo biba. Ndaguhendahenze kugira ngo Uwiteka Jehova ukore bidasanzwe. Urakoze mahoro yacu, urakoze kuri kumwe natwe, izina ryo nirimbazwe mu izina rya Yesu, amen. Imana iguhe umugisha nshuti yanjye, Uwiteka kwiteho uyu munsi wawe uronke kandi ugire itangira ryiza ry'icyumweru. Uwiteka akugirire neza, Uwiteka kwiteho. Nk'ibisanzwe uri kumwe n'inshuti yawe gukunda muri Kristo Yesu, ndi Emmanuel Tuyishime. Ndagukunda, ndagusengera, ndakuzirikana, nkwibuka iminsi yose kandi nkusabira uko nsenze. Imana y'amahoro nkorera iteka iguhe umugisha utagabanije muri Kristo Yesu, amen.